Yes, iki ni ikintu kitari giherutse kuba mu Rwanda by'umwihariko muri national exam. Ngira ngo abana ba pirimeri bakoze ikizami giheruka, bakoze ikizamini nk'uko byari byatangajwe, ibizamini byose byakozwe muri multiple choice, ariko mu kizamini cya leta ubu ngubu kigiye kuba harimo impinduka nyinshi, ndetse harimo n'itangazo ryasohowe na NESA by'umwihariko rireba abanyeshuri bose bagiye gukora ikizamini cya leta, by'umwihariko abari mu wa gatatu segonderi ndetse no mu wa gatandatu, yewe harimo n'ibihano bizahabwa abanyeshuri bazakopera ikizamini cya leta. By'umwihariko haba hari n'umwarimu wakopeje nawe hari ibihano byinshi azajya ahabwa by'umwihariko, ndetse bizajya bijyana n'impinduka nyine z'ikizamini cya leta abanyeshuri bagiye kujya bakora hano mu gihugu cy'u Rwanda. Nyuma y'uko NESA itangaje ko hari amasomo menshi agiye kongerwa mu bigo by'amashuri, ku buryo no mu wa gatandatu segonderi uzajya usanga buri cyiciro cyose gikora amasomo ageze kuri 12, mu gihe wasangaga hari bamwe bakora amasomo 6 gusa, ugasanga abandi bakora muri 20 ariko nabo bakoraga makeya uzajya usanga bakora amasomo 12 cyangwa se 11 bitewe na section wiga, ariko ntazajya apfa kurenga ayo ngayo. Ariko harimo impinduka nyinshi tugiye kurebera hamwe n'itangazo ryasohotse rivuga ku bijyanye n'ibizamini bya leta bigiye kuzajya bikorwa muri uyu mwaka, guhera muri uyu mwaka wa 2025 kuzamura kugeza mu yindi myaka yose igiye kuza imbere. Mbere na mbere reka duhere ku mpinduka zabayeho tujye twajya ku itangazo. Impinduka zabayeho murabizi ko kuva guhera muri 2007 gutyo na 6 abanyeshuri bakoraga ibizamini muri multiple choice cyangwa se icyo bita choix multiple mu gifaransa, ariko biza kuzahinduka batangira kujya babaza ibibazo biri open question, ku buryo wasangaga cuzi ari icya cyane. Ariko muri kino gihe NESA yararebye isanga bagomba kongera gukoresha ayo mayeri, kuko buriya ibihugu byinshi byo muri Afurika ndetse n'ibindi byinshi ku isi nibwo buryo bakoreshamo. Impamvu bino babikoze ni uko umuntu yigaga mu buryo busanzwe akajya akora ibibazo biri open question, ariko ugasanga ageze muri kaminuza ibibazo byinshi ari gukora biri muri choix multiple, ajya gukora ikizamini cy'akazi ari gukora ibibazo byo guhitamo, ariko ugasanga mu kizamini yakoze mu ishuri we wasangaga ari ibibazo nyine biri open, uza ugasubiza ugatangaho ibyawe bitekerezo. Icyo ngicyo nicyo kintu cya mbere leta yashakaga kubanza kuba yahanduringa cyangwa se ikagikura mu nzira. Icya kabiri, buriya gukora ngo ibibazo birimo choix multiple biri mu bintu bituma umunyeshuri wenda yakiga akantu n'akandi, kuko abavuga ngo aka ngaka niba ntakazi ngahora nako mu kizamini cya leta, ubwo nyine ntako nzaba nzi nzahita yuko ngatsindwa. Ariko iyo umunyeshuri yasomye neza ashyika mu kizamini nyine ibintu rwose bikikora, kwako ababona ibisubizo byose babimuhaye, we icyo agomba gukora ari uguhitamo icya nyacyo. Ibi ngibi rero bikaba ari bimwe mu byagiye bituma igihugu cy'u Rwanda kivuga ngo natwe reka tugarure sisiteme yo kuba twakoresha uburyo bwo guhitamo. Rero hari itangazo ryasohowe n'ikigo by'umwihariko gishinzwe gutegura ibizamini bya leta ndetse n'iby'igihembwe cya gatatu by'abanyeshuri, iyo ni NESA. Hari itangazo yasohoye ndetse ifatanyijemo n'ikigo gishinzwe umutekano cyangwa cy'ubugenzacyaha, wanacyita polisi hano mu gihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko ku bihano bizajya bihabwa abanyeshuri n'abarimu bazajya baba abakopeye, uwakopeye ikizamini n'uwakopejwe, hari ibihano bagiye kuzajya bahabwa byihariye. Mbere na mbere umuntu wakopeye ikizamini cya leta reka abe ari we duheraho. Wakopeye ikizamini cya leta, ubwo ndavuga umunyeshuri cyangwa se umukandida, hari ibihano yateguriwe azajya ashyirirwaho mu gihe yafashwe. Icya mbere, umuntu wakopeye ikizamini cya leta ntabwo amanota ye nk'uko byari bisanzwe wenda azajya asohoka, ariko azajya ashyirwaho n'igifungo cy'amezi 4, ndetse amanota yawe ntazanasohoke, kandi guhera uwo munsi ntabwo wongera kuba wakandagira mu kizamini cya leta ngo ujye kugikoraho. Reka tujye ku mwarimu. Umwarimu we uzajya ufatwa ari gukopeza ikizamini cya leta ni ugufungwa imyaka 6. Ubwo urabyumva ko impamyabumenyi yiwe izajya iba itaye agaciro, kubera yuko ubundi iyo ufunzwe amezi arenze 6 wakoraga muri leta cyangwa se ufite diplome, yahitaga ita agaciro nyine, ku buryo nta hantu na hamwe uzayijyana mu gihugu cy'u Rwanda ngo ube wabona akazi. Ibi ngibi rero bikaba ari byo byasohotse mu itangazo, ndetse aho abanyeshuri benshi bagomeje bavuga ngo
aya matangazo arakaga kuko ubundi imbere bakoraga ikizami bagufata wakopeye bagafata ibyo wakoperanye bakabishyira ku kizami cyawe, umunsi ukurikiye ukaza ugakora undi, gusa amanota yawe ntazasohoke cyangwa se ukazasanga nyine kuri riza ahari buze amanota yawe kuri kode yawe hariho 0, wowe nta manota wabonye. Ni nyuma y'uko mu burezi hari kubamo impinduka nyinshi kuko nk'ubu ngubu abarimu nabo batize icyongereza neza cyangwa se bakoze ikizami cy'icyongereza bakagitsindwa bari kwaka akazi, ubu ngubu byamaze kwemezwa ko nabo bagiye kujya gusubira muri kaminuza kwiga icyongereza kandi n'amafaranga yabo akagabanywa, kuko ngo leta yavuze ko ayo mafaranga bahembwa atakabaye ari ayabo yose, kuko nabo mu byo bigisha harimo amwe mu masomo batabasha kumedita neza ngo bayumve mu gihe bakoze ikizami cy'akazi, ugasanga nk'isomo ry'icyongereza kandi ari isomo ry'ibanze by'umwihariko mu bigo bya segonderi nabo ntabwo baritsinze kandi ari ryo somo bakakwiriye kuba batsinze, ahubwo kurusha ari nyine bigaragaza ko bize neza kandi bakaba barumvaga amasomo bigaga. Ibi ngibi nibyo biri hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse na niyo matangazo twari tubafite aka ka mwanya yasohotse. Reka ngushimire ko abanye muri kino kiganiro, nkubwire ngo Ngindi Issa uri kuri Rwanda Room TV, ukore subscribe kugira ngo tujye tubona mu bindi biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Kwifurize kugira umunsi mwiza. Gusa mbere na mbere sinagenda ntavuze ngo nshimire buri muntu wese wakoze subscribe kuri YouTube channel byimazeyo, kubera ko muri abantu b'agaciro, mwagomeje kutwereka ko ibyo dukora mubikunda kandi mubihereza agaciro. Rero musigare neza, njyewe ndabakunda cyane.